Mu rwego rw'ibikorwa bigamije gukomeza kwifatanya n'Abanyarwanda kwibuka muri iyi minsi 100, ibitaro bikuru bya Kaminuza bya Butare CHUB kuri uyu wa Gatandatu tariki ya 21 z'ukwezi kwa gatandatu 2026 byifatanyije n'abaturage bo mu karere ka Huye, umurenge wa Rwaniro, mu kuvura indwara zitandukanye ku buntu. Indwara bavuye ni indwara z'abagore, indwara z'abana, indwara zo mu mubiri, guca mu cyuma ibyo bita echography ku bagore batwite, gusuzuma indwara z'amenyo, indwara z'amaso, ndetse bagatanga rinete ku bafite ibibazo byo gusoma bari hejuru y'imyaka 45. Basuzumye indwara kandi zitandukanye zirimo izo kubagwa ndetse n'izindi ndwara zandura cyangwa izitandura, iz'imirire mibi n'ubundi bujyanama butandukanye. Abarwayi basaga 576 barakiriwe kandi bavurwa mu buryo butandukanye, ku buryo muri bo 131 bahawe transfert cyangwa se urupapuro rubajyana ku bitaro bikuru bya kaminuza gukomeza gukurikiranwa n'inzobere kubera uburwayi bari bafite bwihariye. Buri munsi batwegereje ubuvuzi, twabyishimiye. Harimo abatabashaga kugira ngo tube twagera i Butare, none babatwegereje nyine, mwadufashije. Uburyo baje hano natwe tukitabira ni nk'igikorwa cyiza badukoreye. Haje abo hejuru hano, ni mu rwego rwo kuvuga ngo tuhivuriza muri Sabukene, ariko amatransfert bayaduha tukajya i Butare. Byabaye byiza rero baratwegera, niyo mpamvu twitabiriye. Bari batubwiye yuko hazaza abaganga b'inzobere bazaturuka kuri kaminuza i Butare. Noneho rero bamaze kutubwira yuko ari abaganga b'inzobere bazaza, barabidushishikariza. Bamaze kubidushishikariza natwe turabyishimira nyine, turaza. Iki gikorwa ni igikorwa cyiza n'ubundi CHUB igikora. Ni ukuvuga ngo iyo baje, ahanini baba bunganiye abaturage, kuko kuva hano ujya CHUB kwivuza, transport yonyine ni 10,000. Iyo bamanutse rero baje, baba basoneye wa muturage wari kuzatanga ya mafaranga 10,000 agiye kwivuza, hakiyongeraho umurwaza, hakiyongeraho kurya, urumva aba ari amafaranga menshi. Byagabanyije umutware muremure ku ruhande rw'abarwayi, kandi noneho natwe byatugabanyirije, kuko abaturage bajyaga batwaka serivisi tukazibura, uyu munsi bazibonye. Natwe ni ibyishimo kuri twe. Mu bikorwa byo kwibuka uyu mwaka twakoze, aho dukora igikorwa twita kwibuka medical outreach, aho tugana abaturage tubasanga aho batuye, nk'igikorwa cyiza cyo kwegereza ubuvuzi abaturage kugira ngo babashe kutugeraho bitabavunye, tubashe kubasuzuma, abo tugira inama y'imirire, y'imyitwarire, ibyo bagomba kureka, ariko n'abafite uburwayi nabo tukabasuzuma, abafite ibibazo byo kureba tukabasuzuma, ariko abo tubona bafite ibibazo tutabasha kuvurira hano tukabayobora uburyo bazakoresha muri za transfert babona kugira ngo bazagere ku bitaro bya kaminuza bya Butare. Ibyo rero tubikora ku buntu, nta kiguzi, ariko nanone tubikora muri cya gikorwa cyo kugira ngo muri iyi minsi 100 twibuka twongere tunagere no ku baturage. Ba baganga navuze bakoze ibitari byiza, ahubwo twebwe dutanga ishusho y'abaganga babasha gufatanya n'abandi Banyarwanda mu kubaka ubuzima bwabo no kubivuriza no kubifuriza kugira ubuzima bwiza, kugira ngo babashe no gufatanya n'abandi Banyarwanda kubaka igihugu cyabo.